Inshuti mukurikiye Iyobokamana TV tubaha ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana ni umwanya mwiza Iyobokamana TV ibagezeho kugira ngo mwumve icyo Imana ivugana namwe binyuze mu byanditswe byera. Ngiye ugiye kubaganiriza nitwa Ndamukunda Patrick nkaba ndi umukristo nkunda Imana ndakishijwe nshimiye ko tugiye kubana tuganira mu byanditswe byera. Turaganira amagambo dusanga mu rwandiko Yakobo yanditse igice cya kabiri umurongo waho wa 23. Urwandiko Yakobo yanditse igice cyaho cya kabiri umurongo wa 23. Haravuga ngo nicyo gituma ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yize Imana bimuhanizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana. Ndongera subiremo nicyo gituma ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhanizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana. Naya magambo tujye kwa tuganira ariko twibaza ikibazo kimwe tuza no gutindaho kugira ngo tushobore kucyumva. Ni ikibazo ngira ngo twibaze none intego yacu uyu munsi cyangwa topic cyangwa insanganyamatsiko dushobora kwibaza uyu munsi nicyo kivuga ngo ubukristo ni iki? Ubukristo ni iki? Sinzi naho wagize kubitekereza mu mutima wawe ariko se ubukristo ni iki? Ubukristo ni iki? Hari umukobwa muri Suwede twa Perpetua ya ni wavanywe indirimbo ijana n'umunani indirimbo abantu bakunda ari benshi cyane. Yandivuga ngo nge ndi umukristo matagaragaza kuno mukobwa yagombaga kuba umwami yamubengutse yarangiza akifuza ko yamugira umugore wa gatatu ariko yarangiza umukobwa akavuga ati nge ntabwo nshobora kuba umugore wa gatatu bati ngewe ndi umukristo biza kuza kurangira bamwisha bamuhora ubukristo. Iyo urebye intwari zo kwizera usaba ko bajya bapfa babahora ubukristo bakemera gutwara ubukristo n'umuntu akibaza ubukristo ni iki bwatumaga abantu bemera guhomba ibyabo bamwe bagasiga abana abandi bagasiga abagabo abandi bakava ku kazi abandi bagasuzugurwa abandi bagateshwa gaciri wabo abandi bakajugunywa bakaba mu ishyamba ngo mwisi naga bakwiriye kuyibamo. Ubukristo ni iki? Ese ubukristo ni uguterana? Ubukristo ni ugusenga cyane? Ubukristo ni iki? Definisiyo y'ubukristo ni iki? Oyo wicoka bavuga ati nge ndi umukristo ubuvuze iki? Ubusobanuye iki? Ndagira ngo dufatanye kubiganira tunabitekereza. Ubukristo wumva wari iki? Iyo utekereje umva ukwista ari iki? Ese no kubusengera hano cyangwa hariya? Ese no gukora ibintu bimwe cyangwa biri ukorera mu itora usengera? No kubereza ABCD ya usenge kubereza amategeko n'imihango yabo hakorera? Ese ubukristo ni iki? Shuti yanjye utaramenye ubukristo utakaza ubuzima Yesu yaguhaye. Iyo utaramenye ubukristo utakaza ubuzima Imana yazanye. Ugasigarana idine ko susigana ubukristo. Najyaga nibaza ikibazo ubundi mu gihe cya Yesu avuka no mu gihe yakoraga ivugabutumwa muri ministeri ye yatangiye ivugabutumwa hari andi madini yari ahari, hari amashyaka menshi yari ahari ndetse n'amadini habaga abafarisayo, habaga abazeroti, habaga abaherodi, habaga ndetse n'abasadukayo. Yari amashyaka akomeye abantu bakurikiraga ariko Yesu aje na dini na shyaka n'imwe yagiyemo kubera ko nagaraje kuyoboka idini yari azanye ubuzima, nagarazanye idini yari azanye ubuzima. Niyo mpamvu urebe Yesu ukamurebera mu idini uhusha intego Yesu yari agufite wo Kristo ntabwo yakuzaniye idini ahubwo yakuzaniye ubuzima. Ukwiriye kumenya ubuzima Yesu yazanye ukamenya ubukristo icyo ari cyo. Niyo mpamvu nifuza ko unkurikiye kandi uneza amatwi turi kumwe ubasha guhishurirwa ubukristo icyo ari cyo. Mbere yuko uterana, mbere yuko uririmba, mbere yuko uba muri korari, mbere yuko uba umuhanzi, mbere yuko uba umugore, icyo uri cyo cyose mu murimo w'Imana, mbere yuko uba icyo ngicyo, ubukristo ni iki mu buzima bwawe? Kwakira Kristo bivuze iki muri wowe? Amadini menshi n'abantu batandukanye benshi bagiye bigisha bagiye bagaragaza bagiye bakunda kutwisha bakadukundisha amadini yabo bakatuka ko ahandi hose ari habi kugira ngo duhinduka wewe wake bawe rimwe na rimwe bitewe n'inyungu bifuza muri twe zitandukanye. Ariko ubukristo birenze kuyoboka idini. Ubukristo ni ikintu gikomeye gihambaye Kristo yazanye mu buzima bwawe. Iyo utarakimenya urayoba kandi uburi ijuru. Yesu avuze ijambo rikomeye arabaga ku munsi nuko ngazahamagara abantu ngatoranye inama mu ihene ngabwire ngo ihene zijye mu muriro ngarika inama azibwire mu muzima ahabwa ubwami muraga ubwami bw'abateguriye kera ngo bazavuga ngo twakubonye gihe ki ahabwire ngo nari ndwaye muramfungurira nari ndwaye murandwaza inama busa muranyambika bagende bavuge ngo narangiza kubaha ubwami ngo abantu bitwa abitwa ihene nabo ngo bazahindukira bavuge ngo natwe tugira bangwa sinigize mbamenya bazamubwira ngo twajyaga duhanura twajyaga twigisha ahabwire ngo sinigeze mbamenya
kuko mwabikoreye mu idini mutabikoreye muri Kristo ubuzima birenze ubukristo birenze ibi byose ubukristo kindi kintu gikomeye kandi gihambaye iyo umuntu atarakimenya abaho ubuzima atagombaga kubamo ukeneye kugyanga Imana igukore ku maso hishurirwe ubukristo bituma uba umukristo mwiza apana ku munyedini mwiza kubera kusanga abantu benshi ari abanyedini beza katari abakristo beza ukeneye kubanza kumenya ubukristo ukabona ko umukristo mwiza ukabona no kuba wenda umunyedini ukabona kubanza ku umukristo mwiza aya magambo dusomye ni amagambo arimo guhamya Aburahamu icyari cyo mu maso h'Imana biriya tubwiye ngo nicyo gituma ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhanizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana uri buze kwibaza ni cye kintu Aburahamu yakoze kigatuma Imana inezerwa ikamabara ibyaha yakoze kandi yarangiza akaba inshuti y'Imana nibihe bintu yakoze byatumye ahinduka inshuti y'Imana hari ibyo dukora byinshi kugira ngo twemerwe n'Imana ariko ubu Kristo birenze imirimo hari abantu bashobora kunda gukora imirimo myinshi kugira ngo abashe gukonveka Imana bemeze Imana ahubwo imirimo bakoze naga Imana yemezwa n'imirimo twakoze myinshi idaturutse mu kwizera Imana yemezwa n'umutima uyizera warangiza ukabona gukora none se ubu Kristo ni iki kugira ngo usubize ikibazo kimwe muri byinshi ushobora gutekereza mwuka yaguhishurira ubu Kristo naga ari idini ubu Kristo naga ari kuririmba ubu Kristo so gukora biriya na biriya na biriya dukora ubu Kristo ni ubuzima none uribaza ni ubuzima bumeze gute ni ubuzima busa gute ni ubuzima bumeze gute ubu Kristo ni ubuzima ariko ubuzima bwo kwizera wizera nde wizera Yesu Kristo ukiza n'umurimo yakoze aho no ubukristo bushingiye niba uvuga ngo urasenga ukanitwa cyangwa ukiyita umukristo udafite kwizera nago uri umukristo kuko ubukristo ni ubuzima bwo kwizera iyo umuntu atakaje kwizera abatakaje ubukristo rero ubukristo ni ubuzima bwo kwizera niyo mpamvu tuvuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhanizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana bivuze ko kwizera kwa Aburahamu kwatumye akiranuka kandi bituma ahinduka inshuti y'Imana reka nkwereke ibintu bibiri Aburahamu yakoze byatumye ahinduka inshuti y'Imana kandi byatumye Imana itangira kumuhamiriza ndagira ngo wibuke amateka ya Aburahamu kera akitwa Aburahamu yari atuye mu gihugu cy'Uri y'Abakaludaya cyari igihugu cyitwa Uri y'Abakaludaya igihugu kitazi Imana ahantu badasenga hatavugirwa Imana ariho atuye amateka yerekana ko uno muhungu akiri umusore cyangwa agituye muri Abakaludaya yari afite se witwa Tera uyu Tera yarakoraga umwuga wo gushusha umwuga wo kugurisha ibigirwamana nicyo kintu yakoraga uyu muhungu akora muri ubu buzima ariko umunsi umwe ngo aza kwifuza kumenya Imana nyamana akeneye kuyimenya nibwo ngo Imana yamujya mvuga ngo Aburahamu akitwa Aburahamu atari Aburahamu Aburahamu va mu gihugu cy'iwanyu usiga inzu ya so usige n'umuryango wanyu ujye mu gihugu nzakwereka Imana amubwira ngo nubikora nzaguha umugisha byanditse butangije 12 nzaguha umugisha nzogeza izina imubwira ni bigera kuri 7 Imana izamukorera murebe kwizera kwa Aburahamu kwatuye vangwa Aburahamu yizeye Imana bihwana no gukira kwitwa inshuti y'Imana murebe ikintu yakoze Aburahamu yumva ijwi riramuhamagara naga Imana yamuhagaze imbere ngo bareba nibwiye ngo ndi Imana nkurikira ahubwo yumvisha ijwi rimuhamagara arahaguruka aragenda agenda atazi yagana ava mu nzu iwaba ajya kwa mahema iharani aba mu ihema avuye mu nzu iwaba koko yumviye Imana Aburahamu yizeye Imana bihwana no gukira no kwitwa inshuti y'Imana iyo umuntu atizanaga bari umukristo ibintu byose wakora utizanaga uri umukristo kintu cyamba mu yakoze yahagurutse wabaragenda umwanditsi aravuze ngo agenda gatazi yagana reba iyo foto ya Aburahamu arimo kugenda amubaza ngo Aburahamu giye ati Imana yamamagaye Imana irihe ati nago mbeze kuyamamagaye byasaga n'ibipfu byasaga n'ubucucu byasaga n'umuntu wataye ubwenge ariko kumbi yamaze kumva icyo Imana yavuganye nawe kuko yizeraga Imana sinekeza ko uyu munsi hari umuntu Imana yamubwira ngo haguruka ngo ugende akemera akagenda nibake sinzi kuba nahare ariko Imana iguha umutima wo kwizera kuko ubu Kristo ni ubuzima bwo kwizera niba udaki niba utizera nagura umukristo icyaka Aburahamu yakoze tatumye Imana ivuga ngo ni inshuti ni ikintu gikomeye cyane Aburahamu agenda na mwana agira agenda na rubyaro amara imyaka myinshi asaba Imana urubyaro ati umara nzaguha umwana nzaguha urubyaro igihe kiza kuza kugera arabyara abyara umwana w'umuhungu amaze kugira imyaka 100 umugore afite imyaka 90 uyu mwana bamwita
bamwita Isaka bamaze kumubyara bamurera neza abaho ubuzima bwiza umva n'umwana uvukiye mu rugo rukize Isaya ari umutambyi akuriye mu rugo rwiza n'umwana w'umuzabukuru bamureze neza kuko bavuga ati n'umwana atonye muzabukuru Imana iduhaye ariko Imana iteye ubwoba yongeye kugerageza Aburahamu imusanga iramubwira ngo Aburahamu murebe iyo foto umwana amaze gukura amaze kugira imyaka 16 wa mwana w'ingimba wa mwana watuma wa mwana ushimishije unejeje birivuga ngo iki Imana igenderera Aburahamu n'injira amubwira ngo Aburahamu aritaba ngo karame iramubwira ngo ma umwana wawe ukunda umva amagambo yakoresha amubwira ngo ma umwana wawe ukunda yagira ngo idefinise umwana ikeneye ngo adafata mu bandi bana ubwo atima umwana wawe ukunda iramubwira ngo kandi w'ikinege umva amagambo ivuze mu mwana ibuze ibintu bitatu bikoye yavuze ngo ma umwana wawe cyo ni cyambere icya kabiri ukunda icya gatatu kandi w'ikinege yagira ngo imwumvisha ko umwana agiye gutanga ariwe wenyine afite ari ikinege kandi amukunda kandi ko Imana ikeneye umwana we Aburahamu arahaguruka ajyana umwana kumutamba yizera Imana arahaguruka aragenda afata indogobe ashyira amatandiro y'inkwi afata agaragu amuherekeza afata umushyo aragenda yemaramaje mu mutima yuko agiye gutamba umwana we yuko agiye gutanga umwana we arahaguruka aragenda birimo Imana yamubwiye ngo ugende urugendo rw'iminsi itatu najyaga nibaza kubera iki Imana yamubwiye ngo agende iminsi itatu kwari ukugira ngo agende abitekereza Aburahamu agende umunsi wa mbere abitekerezaho yuko agiye kwica umwana we umunsi wa kabiri yuko agiye kwica umwana amara iminsi abitekerezaho yuko agiye kwica umwana we Aburahamu aragenda Bibiliya ivuga ngo iki ageze ahantu yitegere wa musozi muri Imana yamubwiye Bibiliya igaragaza ko Imana arimo kumubwira ngo nuri musozi ngo yabwiye abagaragu ngo bagaragu musigare hano kuko avuga ati ngewe ningira ngafata umwana wanjye nkamwica baragira ngo nugusaza baragira ngo naravangiwe baragira ngo nataye umutwe baribuze kumbuza icyo Imana yakoze icyo Imana yagambiriye arangije abwira ngo nimusigare hano nge n'uyu mwana wanjye turabagarukaho harimo imbaraga zo kwatura harimo imbaraga zo kwiza yavuze ngo nge n'uyu mwana wanjye turabagarukaho urumva imi jambo yiga kwatura kubazagara kandi abizi ko agiye kumwica Aburahamu yizeye Imana bihwana gukiranuka yitwa inshuti y'Imana umukristo utizera naga ari umukristo ushobora kuba uri umunyedini mwiza kutari umukristo mwiza kuko udafite kwizera Imana Aburahamu aragenda abagaragu barasigara bageze imbere gatoya Bibiliya ivuga ngo iki biravuga ngo umwana ahindukira ise Aburahamu aramubwira ngo papa urashaje papa umaze gusaza aramubwira ngo nuko urashaje bimeze gute aramubwira ati dore umushyo dore imwe ariko yoyoje umwana w'inama Aburahamu avuga ijambo rikomeye aramubwira ngo mwana wanjye kumuhoza uwiteka Imana izironkera igitambo arangije aragenda amakuru ahari kandi birerekana uko yageze ku musozi agakwiye icyo Imana mutegetse gukora icyo Imana mugambiriye gukora akagikora agategura igicaniro afata umwana aramubuha agiye kumutera inkota amaramaje mu mutima Imana ivugira mu ijuru ngo sukoze inkota kuri uwo mwana ahubwo ndo cyurebe indogo urebe inama inyuma yawe arangije areba inama ayitamba mu kimbo cya Isaka inama ari Kristo rero ubu Kristo ni ukwizera Imana Aburahamu yizeye Imana bihwana gukiranuka yitwa inshuti y'Imana inshuti yanjye niba utizanagura umukristo ubukristo ni ubuzima bwo kwizera niba utizanagura umukristo igihe utazi icyo Kristo yakoze ngo ukizere nawe ushaka kuba umukristo ushaka kuzatungwa no kubura ijuru kandi warasenze biragusaba kumenya ubukristo ukamenya ko Kristo yazanye ubuzima buretse neza kuvuga usengera buretse neza kuhataka cyane buretse neza kwanga iby'ahandi banza umenye ari shuwa uri umukristo warakishijwe ubukristo ni ukwakira Kristo kandi ukizera nsoza ndayanyweka ikindi cyanditswe gikomeye dusorezaho nusa mu rwandiko rwandikiye Abaheburayo cyo cya 11 ugasoma ku murongo wa 5 na 6 hari amagambo akomeye tugiye kwa dusorezaho Abaheburayo 11 umurongo wa 5 na 6 ni ijambo rivuga ngo kwiza niko kwatumye Enoki yimirwa mu ijuru ngo adapfa kandi niyaboneka kuko Imana yamwimuye kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana ariko utizera nibishoboka ko ayinezeza kuko uwegereye Imana akuriye kwizera yuko iriho ikagora uyishaka urumva ko impamvu Enoki yaramye nuko yizeye Imana wakwibaza ngo Enoki yagendanye urugendo rumeze gute n'Imana bagendanye bafatanye akaboko se bagendanaga mu ruhe rugendo urugendo bagendanye rwitwa kwizera Imana Enoki yabaga yizeye Imana mu gitondo akaba yizeye Imana nimugoroba amara imyaka myinshi yizeye Imana mu gitabo cy'itabavuga ngo Enoki yamaze imyaka 365 agendana n'Imana
yabaganye n'Imana asenga yizeye Imana. Imana avuga ngo Enoki ukoze byananiye abandi, Imana baragendana iramwimura kuko yayinejeje. Umuntu utizana agashobora kunezeza Imana. Naga n'amaturo menshi watanga tsuko wakora imirimo myinshi dukora ikinejeje Imana umutima uyizera. Ukabona gutura, ukabona gukora imirimo runaka. Mbere yo gukora imirimo banza wizera Imana. Numara kwizera Imana izakora ibirenze ibyo utekereza ko Paulo yavuze. Yaravuze ngo ibasha gukora ibisumba cyane, ibiruta cyane ibyo dusaba, nibyo dutekereza nk'uko imbaraga zayo ziri zidukweramo. Bene data, ubukristo n'ubuzima bwo kwizera. Birenze guterana, birenze kuririmba, birenze kubwiriza, birenze kugira titire mu murimo w'Imana. Ubukristo n'ubuzima bwo kwizera. Yutiza nagura umukristo. Kandi biratubwira ngo hanze hazaba sambanye n'ababeshya n'abantu bose batizera bazaba hanze. Ubeshwa ko wizera Imana cyangwa se kuri umunyedini. Ndagira ngo usenge, dufate dusenge Imana, dusabe Imana igumutima wizera Imana. Imana yavuze ijambo rikomeye, Yesu avuze ijambo ravuga ngo abuga bicamuga ngo twigishe gusenga ariko twongerere kwizera. Ukeneye ko Imana ikongera kwizera. Kandi kwizera n'ubuzima. Kwizera birenze kubivuga. Birenze kwimba kwizera n'ubuzima tabo bwacu bwa buri munsi. Wizera mu rusengero, wizera uri mu kazi, wizera uri mu gihugu, wizera uri hanze yacyo. Ubukristo ni kwizera Imana. Ndagira ngo dusenge. Nsabe Imana iguhe umutima wo kwizera. Ubukristo ni ubuzima bwo kwizera. Reka ngusengere. Mana ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Gushimiye kwa duha Yesu kugira ngo abe umwuzuro w'ubuhanuzi. Uwo mufite afite ubuzima. Biratubwira ngo ufite uwo mwana ufite ubugingo. Ufite uwo mwana amaze gukatisha itike y'ubuzima y'ubugingo. Mwami senge yose kugira ngo mukore ku maso yishurirwa ubukristo cyaricyo. Ubuzima bwawe butembere muri we n'imbaraga z'Imana zigwire muri bo. Kandi Aburahamu yizeye Imana bihwana ngo cyane kwetwa inshuti y'Imana. Ukeneye ko tukwizera kugira ngo dukiranuke kandi duhinduke inshuti zawe. Kandi umuntu utiza nago yakunezeza na kimwe yakora ngo akunezeze. Ndasinze kugira ngo buri wese unkurikiye umuhe umutima wizera. Afata ibyiringira bivane mu mashuri, abivane ahantu hose yiringiraga, yongere yizere ko kwizera Imana n'ubuzima. Kandi ubukristo n'ubuzima. Turagushimiye mwami. Biratubwira ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Imana yongere iganze mu mitima yacu. Kandi ubwiza bw'Imana bugote imitekerereze yacu. Urakoze mwami ku bwa Yesu mwami wacu. Amen. Ndabashimiye. Imana ibahe umugisha kandi mugire kwizera gukomeye. Ndabakunda cyane. Ndamukunda Patrick. Bye bye.